Icyubahiro ni cyawe. Uyu mwana mukureba abadayimoni. Jesus! Kwita narangije ubalayi iki kigo cy'imikino tutoka dayimoni. Ntabwo ari njye bayoberaho wanyu. Uyu nawe aba yanyweye Esperanza bara. Imbere ya yani. Pasiteri. Yesu ashimwe. Reka byose. Oya, baravuga agahimbazo. Ahimbazwe cyane. Iyo umuntu akubwiye ngo Yesu ashimwe, urasubiza agahimbazo. Iyo akubwiye ngo Kristo Yesu akuzwe, urasubiza ngo iteka ryose. Aho ni mu wa Katolika. Wari umuzi uteze? Ndaho ndashima Imana. Twakoze. Yes, urabona ko akantu kanjye njya afata, akantu kajya kamfasha nyine. Ari akasigaza. Ako pasiteri. Agahuru agafanta k'abakozi b'Imana. Tuba tuganira. Urabona, kubwira abantu ijambo ry'Imana ni sawa cyane, ariko hari aho ngera nkabona ntabwo ndi gushobora kugera ku rwego ruhagije rwo kwinjira mu mitima yabo, bigakenera ibindi bimenyetso bituma bumva ko nanjye ndi mu ijuru ntakiri ku isi. Icyo gihe rero, kugira ngo mbashe guhagarara ahantu hadahagararwa, mba nsabwa akandi kantu kinjiramo imbere. Nk'ubu urumva ndi gusobwa kubera ako kantu. Zana hano ka kantu igihe umuntu Ariko murabigisha bagafasha. ubushize warakambaye karakoze. Reka. Ka kantu karafashije cyane. Reka nose. Oya, ntabwo iyo, ntabwo ari yo akanditseho redi. Aha, ako niko kaba kazimba. Ubona ko n'ibara ryako atari nk'iri zirashaka uzari igitanga o topato o. Ngwena kano wese. Yesu shima, Yesu naka gusa hari ukuntu umunyabwa agafungura rwose, wakura umunyabwa agafungura ukanusaba cyane. Abakozi b'Imana b'iminsi se. Oya, bari abantu bagomba kubatuma bumva Imana wikamara. Ndabizi ngo Umva, basabwa kubera ko hariya iyo ugezeyo bavuga ati mumpe amazi y'abakozi b'Imana, bakuvomera WASAC. Ubuzi bwiza bakubwira ati Iyo rero, gukora amazi. Iyo mba nsabwa kuba mfite amazi yanjye, amazi yera, amazi yabishijwe umugisha n'umukozi w'Imana, mba nyasigira umudiyakoni nkavuga nti aya mazi uramenya nuyasomaho urahinduka nka mukaroti. Reka reka. Ah, ugomba kuba nyazi ryijinye yasomaho. Pasiteri b'iyi minsi. Yesu umwami yakoze ndi kumwe naho. Aya masengesho tugiye maze abantu iminsi 3 cyangwa 4 turi kumwe na Mwuka Wera tuganira. Icyo gihe rero bisaba izindi mbaraga. Bitaza kuba pasiteri bari kumwe umukira w'imena. Hi! O! O! Toparikata! Oh yes! Cyubahiro ni cyawe. Marayika Gaburiyeli ari ngaha. Esperanza irakoze. Urakoze. Esperanza irakoze. Oh, cyubahiro ni cyawe Yesu. Cyubahiro ni cyawe Yesu. Cyubahiro ni cyawe Yesu. Umva, kuri Imana ivuze. Imana ikugire neza. Je vous demande la permission d'aller à la toilette. Imana iri mu ruhande rwawe. Ubu utangiye ibintu by'indimi. Oh, Banza yishure ndakuzi. oh, Ngo wasanga ibyo bikopesha. oui. Domana patika ya werupa. Data wa twese uri mu ijuru ayibona, Bibiliya arayibitse, agenda arayibitse, byose agiye kubibika na telefone ndabizi arayinyaka mu kanya, ariko ndabizi uri mu ruhande rwanjye Mana. Ndabizi neza ahubwo. Nta cy'Imana itabishatse. Njye mu murimo wayo ntabwo nayisebera Imana. Ibyo bikopesha. Ntabwo ndi kwikopesha. Yishyura rero. Ndetse gato. Hano hano igihe kirageze ngo abayobozi batangire bahatere imbere. Meya mwere hano, perezida mwere hano, abaminisitiri bamwere hano, wa mufande wa hariya hirya ndakumenyesha ko atazongera kugura ahandi hantu wayini. Tangira urangure za zindi za daje. Imana ije mu ruhande rwawe. Oh Yesu, yobora hano abakristo, yobora hano abapagani, yobora hano abapasiteri bamwe ku kantu kanjye, abakita akantu kanjye. Ariko ubundi ubusanzwe. Rangura twinshi. Iyi Esperanza ibamo ibiki? Oh, Jésus in control. Jésus in control. Jésus in control. Yesu ashimwe pastor. Yesu ashimwe mukozi w'Imana. Nagiraga ngo mubwire ya viza wasengeye yabonetse, Imana yakoze ibitangaza. Ya viza yabonetse? Ibyo nahoze mvuga na Mariya. Urabyuka cya cyigisho natanze? Aha, cya cyigisho natanze ku isaha ya kabiri. Umukozi yakoze agomba guhembwa. Umukoresha yakoze aba yiteguye inyungu. Niba nawe Imana ikwibutsa ikakugirira neza, kuki utagomba kwibuka imbaraga z'Imana ikoresheje nawe ngo utume yongera kwishima ubutaha izakugirira neza ubukurikira? Yes. Yigarukeho nawe ikagarukeho. Ikintu n'impamvu muri biranditse ngo byose bigira itangiriro bikagira n'iherezo. Itangiriro rya byose ku Mana bisaba kuba wasenze. Ntabwo ikugira neza utasenze. Oui, amena. Ndakumenyesha ko bidatinze ubaye wibutse ukugira neza kwayo aho igukuye, abana batazabu byihuse 6 cyangwa 7 muri bo bazagusanga muri Canada mu bana byibuze. Aha. Oya. Oui. Batatu muri bo. Icyo ni igitangaza Imana yongeye ku cyo yakoze. Yes. Okay. Nanjye nakanze akanyenyeri rebaho. Imana igumugisha cyane. Mbaye nshimye. Ndashimye nk'umwana w'umuntu, ariko Imana iguhaye umugisha. 10,000 n'amafaranga menshi. Oh Yesu. Je vous demande la permission d'aller à la toilette nawe kugire neza. Humura, Imana iri mu ruhande rwawe. Oh Yesu, Yesu, Jésus in control. Jésus in control. Tomarikaya. Karoli mama. Wumvise kugira neza kw'Imana. Kuvuga ngo data twese hamwe. Vuga ariko ngo data twese hamwe icyubahiro. Dore ukuntu Imana abo icyubahiro urukundo. Uteka imitwe. Oui, dore amafaranga yaje. Aho nyumva ndagerageza. Uyu namusengeye ubushize aranyuka mu kanwa. Reka mwishyure. Oya, uteza imitwe urayabonye. Nomero si yayindi. Uteza imitwe urayabonye. Ntabwo ndetse imitwe. Muzi icyo Imana ishaka. Nta kibi Imana itabishatse, icyo kintu ugomba kugifata mu mutwe. Nta kibi Imana itabishatse, Imana icyo kintu ugomba kugifata mu mutwe. Isaha y'Imana iba ari iy'Imana mu kadomo. Icyo kintu cyumve neza. Urishyurwa. Amafaranga ntayo. Namaze kwishyura karite n'ubujyana. Mpereze ibitabo byanjye. Garura hano. Nta kibi Imana itabishatse. Nujya ukora icyaha jya uvuga ngo Imana nubwo nkoze icyaha, Mana umbabarire nk'umwana w'umuntu, ariko ugaruka uvuga uti Mana ndabizi neza ko ntacyo ukora kitari muri gahunda yawe. Uvuga uti data wa twese umuntu washatse kwigisha yige. Ukora icyaha bakakubona nk'umunyacyaha, ariko Imana hari undi muntu uri muri icyo cyaha ishaka kujya gukurayo ngo umwigishe. Oh Yesu, ndi kukumva muri jyewe. Ndi kukumva muri jyewe umuntu anyongera kandi kantu ku buntu Yesu. Ndi kukumva muri jyewe umuntu anyongera kandi kantu Ntako naguha. Ako kantu urakama mu izina rya Yesu. Uwiteka yakemeye. Oh, ngabanyaho imitwe ntako naguha kuko aho amafaranga aguranyishyuye naho. Ndasinda mu izina rya Yesu. Muri Bibiliya y'Abakatolike muri mwese yake 31 haranditse ngo ibyiza bya divayi n'ingaruka mbi zayo. Ntukazengereze umuntu wanezerewe umwishyuza cyangwa se umuhagarika amaraso, urumva? Ibyo bintu kunsakuriza ngenda udatuma abakiriya banjye batambuka hano. Ndagenda rwose. Hari ideni nkurimo. Hari ideni nkurimo. Oh Yesu. Uyu mwana mugaruka mu izina rya Yesu. Ndasezeye. Ariko nzagaruka. Ndagiye sinzatinda. Ibyo bintu bigarukaho. Oh Jésus, control. Maze zawe ugere basengera mu nyine mwanje kubasengera. Nje kutuma Imana ibageraho. Nawe irakugarukaho. Nabikubwiye ibyo nakubwiye aka kantu bakita amazi ya pastor. Murakoze aka kantu bakita amazi ya pastor. Basengera mu cyaro y'ikirwa. Imana ibe mu ruhande rwawe. Oh Yesu. Imana ifite akazi muri iyi minsi. Ibaze nk'umuntu ubwirizwa n'uriya kuko mu by'ukuri. Pasiteri barangira. Kobwa mwiza. Umeze ute? Yesu ashimwe. Imana ikugiriye neza. Imana ikugarutseho. Imana iri mu ruhande rwawe. Umuntu urebana agasuzuguro. Ubwami bw'ijuru bwagufungukiye mu izina rya Yesu. Oh, Jésus in control. Jésus in control. Jésus in control. Oh, Yesu, cyubahiro cyawe. Uyu mwana ndamusengera. Ntubaze ibyo bijaba byawe. Imana ikugarutseho. Imana ikugiriye neza. Ubundi se yari yaragiye. Irenda ingaruka hari ubwo ijya gusohoka. Je vous demande la permission d'aller à la toilette. Oh, Imana ikugarutseho. Humura abana bawe bahaye umugisha. Oh. Wavuye iwanyu utaniye ko n'ukuri kunyakura uruhushya. Imana iri mu ruhande rwawe. Isi yigeze ikubwira ko yagiye. Oh Yesu. Ndagushimira ko uyu mwana umugarutseho. Oh, data wa twese uri mu ijuru. Abadayimoni ni benshi. Abadayimoni ni benshi. Ndirukana abadayimoni ku maguru. Imana ije mu nda yawe. Imana ikoze ku gatuza. Imana igarutse mu isura yawe. Oh Yesu, icyubahiro ni cyawe. Uyu mwana mukureba abadayimoni. Jesus! Twitanarangije balayi. Kutoka dayimoni. Ntabwo ari njye bayoberaho wanjye. Uyu nawe aba yanyweye Esperanza baraye.